Atansuhuza, ariko ubwo ubanza ahantu muvuye bitagenze neza. Sorry. Ugiye kutansuhuza. Ça va? Ça va. Ahantu mwagiye ariko byagenze neza? Va, byagenze gute? Njye ndumva twagatangira, ntabwo twari kodinze. Tangire. Gasa neza kabisa. Nta biranga. Ego ko uraje turicaranye no kunsuhuza ko. Ushaka umusuhuza? Mwese ubwo mubivuze ntabishaka. Ariko nyagasani, kuri iyi si we ngarange. Niyo wakuncyura. Ariko Mwese bya hano byagenze gute hano mwagiye? Ariko nawe rero wagira ngo uri mu bitekerezo byanjye. Niyo mpamvu nyine uri kavuyanga, sibyo navugaga, ibintu byose njya kwivugira arabivanga. Va, byagenze gute? Byagenze neza, nta kibazo, batwakiriye neza, turaganira, mu rugendo rwacu rwagenze neza. Mwese kuje mood yawe yahindutse, even you. Ubu ni sawa, nta kibazo, twinjoyinze nyine. Twagira ngo umubuje n'amaguru kuva mu mujyi. Simba nunguwe, ibaze ni ukuri. Umeze neza, va? Meze neza. Ariko vaneka, ngiye mubizi ukuri, uriya mukobwa w'umushuti wawe ngiye mbona muri mumeze nk'impanga. Mbabarira, ndabizi ko ikintu cyose mubwira cyumva. Mbabarira mubwire rwose, anyereke ibintu by'imikino. Uzi ko neza neza nari ngiye kwitaba telefone akambwira ngo mupe, ngo abanze umukinga imikino twari turi gukina ngo irangize. Data yari ari kwijijisha, we ntabwo wari uri kwijijisha. Njye nijijisha gute? We utijijisha. Ngo si mumwereke Data message? yankubise ngiye kumwishyura, abonye ko ndi bumubabaze nanjye ahita atangira kwitabishwa baringa ibintu bidahari. Yakoze mwana yanjye, cyakoze Ahubwo urabizi. wowe ntabwo biranarangira. Ndumva mwakinaga urubyaro. Hano babikiniraga byabo. Yaguze atesha umutwe. Sha. Urimo kugenda uzi ko nari bukwishyure, ndi bukwishyure Ngiye gahe. kubanza nita buriya muntu. Ariko ndi bukwishyure. Nta kibazo. Wait, yazimye. Neza na batiri. Se ntiyari inarangiye cyangwa? Yari irangiye se. Okay. Ihita yisevinga iyo. Bisevinga.